Muhawe ikaze mwe mwese mudukurikira ku rubuga rwacu ruzwi Kubaturwa TV. Kubaturwa TV ni urubuga ruboneka kuri YouTube channel rushingiye ku ijambo ry'Imana ry'ubuhanuzi cyangwa se ibyanditswe byera byose. Uru rubuga kurutekerezaho twisunze amagambo umwami wacu Yesu Kristo yakoresheje aboneka mu butumwa bwiza bwanditswe na Yohana ibice 8 umurongo waho wa 32. Haranditswe ngo namwe muzamenya ukuri kandi ukuri niko kuzababatura. Ubwo rero Yesu yari ari kumwe n'abayuda yatekereje cyane ko imitekerereze yabo itari ishingiye ku kuri. Niyo mpamvu yabashishikarije gucukumburana umwete ijambo ry'Imana ry'ubuhanuzi ari byo byanditswe byera. Ni mucyo turebere hamwe uyu munsi. Ikiganiro si icyo, ahubwo tugiye kurebera hamwe ubutumwa bwiza bwabyo niki. Ubutumwa bwiza niki? Intego y'ubutumwa bwiza ubundi ni iyi. Hirya no hino ku isi usanga abantu bakoresha uburyo butandukanye mu kwamamaza ijambo ry'Imana. Ariko nihe dukura icyitegererezo cy'abatubanjirije kugira ngo tuvuge ubutumwa bwiza bw'Imana mu buryo bwagenwe? Ni mucyo turebere hamwe misiyo Yesu yatanze ijyaniranye n'ubu butumwa bwiza. Turayisanga mu butumwa bwiza bwanditswe na Matayo ibice byaho 24 umurongo waho wa 14. Haranditswe ngo kandi ubutumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose ngo bube ubuhamya bwo guhamiriza amahanga yose, nibwo imperuka izahera kiza. None nyiri ubu butumwa bwiza bw'ubwami nindi? Uko bigaragara nk'uko ibyanditswe bivuga, ubutumwa bukomoka ku Mana. Imana ishaka ko abantu bose bishimira ubuzima. Nanone Imana isezeranya abantu bayishakana umwete ko ibitera imibabaro byose yiteguye kubikuraho. Mbega ubutumwa bwiza, mbega ubutumwa bwiza bw'amahoro. Ese ibi bintu tubikomora he? Reka turebere hamwe amagambo aboneka mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya ibice 29 umurongo wa 11. Haranditswe ngo erega nzi ibyo nibwira kubagirira ni amahoro si ibibi, kugira ngo mbareme umutima w'ibyo muzabona hanyuma, niko Uwiteka avuga. Urumva message Uwiteka duha ngo erega nzi ibyo nibwira kubagirira ni amahoro si bibi, kugira ngo mbareme umutima w'ibyo muzabona hanyuma, niko Uwiteka avuga. None ibyo Uwiteka yifuza ko tuzabona hanyuma ni ibi. Ibinyuranye n'ibyo twagiye tuyoborwa n'ubutegetsi bw'abantu, ndavuga abatuye isi muri rusange. Ubwo butegetsi bugashyiraho icyo nakwita imigabo n'imigambi y'ibyo bazagezaho abatuye isi, ndetse n'imiryango mpuzamahanga igenga ikiremwa muntu yagiye itsindwa ku bw'iyo ntego kuko itabashije kugera ku ntego zabo. Ariko iyo miryango yaje gukuraho cyangwa se ubwo butegetsi bwaje gukuraho indwara n'urupfu? Oya pe, oya. Kubw'iyo mpamvu hari ubutumwa bwiza Imana ihamirisha ijambo ryayo bwemeza ko Imana vuba aha igiye gukuraho ubutegetsi bukandamiza ikiremwa muntu. Reka twumve uko Danieli yabyeretswe abivuga muri aya magambo aboneka muri Danieli ibice 2 umurongo wa 44. Haranditswe ngo nuko ku ngoma zabo bami Imana yo mu ijuru izimika ubundi bwami butazarimbuka iteka ryose, kandi ubutware bw'ubwo bwami
ntibuzazungurwa n'irindi shyanga, ahubwo buzamenagura ubwo bwami bwose bukabutsembaho, kandi buzahoraho iteka ryose. Ubutegetsi bweshuwe cyangwa se bwananiwe kugeza ku bayoboke cyangwa ku baturage babwo amahoro aganje yo gukuraho indwara n'urupfu, Uwiteka yiteguye kugira icyo akora kugira ngo asubize ibintu mu buryo nk'uko byahoze muri Edeni mbere y'uko Adamu na Eva bacumura. Ubwami bw'Imana ni iki? Ikindi kandi ni iki buzamarira abatuye isi? Ubwami bw'Imana buzakuraho urupfu by'iteka ryose. Uwo ni umumaro w'ubwami bw'Imana, icyo buzakora. Nshingiye muri Yesaya igice cya 25 umurongo w'8 haranditswe ngo, kandi urupfu izarumira bunguri kugeza iteka ryose. Uwiteka Imana izahanagura amarira ku maso yose n'igitutsi batuka ubwoko bwayo. Izagikura ku isi hose. Uwiteka niwe ubivuze. Byumvikana ko Uwiteka yiteguye gukuraho urupfu. Nanone kandi yiteguye guhoza abarira bose. Nanone Uwiteka yahamije binyuriye ku muhanuzi Yesaya ko nta muturage wo mu bwami gukiranuka cyangwa se ubwami bw'Imana wagombaga kuzataka indwara. Urabisanga mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya ibice 33 umurongo 24. None ntago wumva ko iyi message yihutirwa mu rugero ruhanitse? Ni mucyo turebere hamwe impamvu byihutirwa cyane gutangariza abatuye isi ubutumwa bwiza. Sa nutekereza inshuro ebyiri. Abantu bakeneye ihumure. Iyi si ituwe n'abantu babi bateza bagenzi babo imibabaro. Nanone kandi mu butegetsi bukiranuka bw'Imana izarimbura abantu babi. Sa n'urambura Bibiliya yawe ujye mu gitabo cy'umuhanuzi Zefaniya ibice 2 umurongo wa 3. Uwiteka ashishikariza abamushakana umwete ko bakwiriye kumushaka uko bishoboka kose. Zefaniya ibice 2 umurongo wa 3 haranditswe ngo, mushaka Uwiteka mwabagwaneza bo mw'isi mwese mwe bakomeza amategeko ye, mushake gukiranuka, mushake no kugwa neza. Ahari muzahishwa ku munsi w'uburakari bw'Uwiteka. Wasigara uvuga uti, ibyo bizaba ryari? Ibintu bibera muri iyi si bitera abantu bafite umutima wo kumva ijambo ry'Imana gusobanukirwa ibijyaniranye n'ubuhanuzi babona mu byanditswe n'isohozwa ryabo. Reka duse nk'abaterera amaso yacu ku bahanuzi buri muri Timoteyo wa 2 ibice 3 umurongo wa 1 kugera 5. Haranditswe ngo, umenye yuko mu minsi y'imperuka hazaza ibihe birushya, kuko abantu bazaba bikunda bakunda impiya, birarira, bibona, batukana, batumvira ababyeyi babo, indashima, batarabera, badakunda n'ababo, batuzura, babeshyerana, batirinda, bagira urugomo, badakunda n'ababo, badakunda ibyiza, murambabarira, bagambana ibyigenge, bikakaza, bakunda ibibanezeza aho gukunda Imana, bafite ishusho yo kwera ariko bahakana imbaraga zako. Abameze batyo ujye ubatera umugongo. Bibiliya itugaragarije ko iminsi y'imperuka yagombaga kubaho imimerere iruhije, ngo abantu bazaba bikunda. Muri iki gihe cyacu nawe ubwawe uyirebeye usanga abantu bikunda, ndetse hari
umugani w'abafaransa uvuga ngo moi d'abord, moi d'abord, mbese ngo mbere nge. Bakunda impiya, ugukunda amafaranga bikomeje kugira cyangwa se gufata indi ntera, ku buryo abantu bashobora no kwiyaka ubuzima bwabo ku bw'amafaranga. Ukibaza uti ayo mafaranga ashaka azayamaza icyo atakiriho. Barirarira, baribona, ndetse baratukana. Urebye kuri social media usanga abavuga ko ari abagaragu b'Imana, abavugira Imana, usanga aho kugira ngo batangaze ubutumwa bwiza bw'Imana, ahubwo barafashe uburyo bwabo bwo guharasingana cyangwa se gushyira icyasha kuri mugenzi wawe, ugamije kugira ngo uhabwe cyangwa se umenyekane. Ni indashima. Niyo wamugirira neza, abantu bo muri iki gihe cyacu nta nubwo bashobora kukubwira ati urakoze. Bagira urugomo, ndetse bagira urugomo kandi ntibakunda ibyiza. Baragambana, ni ibyigenge, barikakaza cyangwa se bumva bishyize hejuru mu rugero rwo hejuru, kuko bumva ko ari bo ba mbere, abandi bantu atari abantu. Bakunda ibibanezeza aho gukunda Umuremyi. Nanone iyo ubarebye ubona bafite ishusho yo kuba ari abagaragu b'Imana, ariko wagenzurana ubushizi bw'amanga ukitegereza umuntu n'imikorere ye, wabihuza n'uburyo umubona cyangwa se n'uko akwigaragariza, ukabona ngo asa nk'umuntu ufite ishusho y'Imana, cyangwa se afite ishusho yo gushaka gukora ibyaniranye no kwera kw'Imana, ariko ahakana imbaraga z'Imana zakagombye kuba zimuyobora. Ngo abameze batyo ujye ubatera umugongo. None tugiye kurebera hamwe icyo abantu basabwa kugira ngo bungukirwe n'ubu butumwa bwiza. Abantu bose barasabwa kwiga ijambo ry'Imana, ari ryo Bibiliya, hagamijwe guhuza ibyo bayisomamo n'ubuzima bwabo bwite, cyangwa se n'ubuzima bwacu bwite. Nakubaza nti, watangiye kwiga ijambo ry'Imana cyangwa se ibyanditswe byera? Reka turebere hamwe amagambo aboneka mu gitabo cy'Imigani, ibice 29, umurongo waho 25. Haranditswe ngo, gutinya abantu kugusha mu mutego, ariko uwiringira Uwiteka azaba amahoro. Hari igihe rero abantu benshi batekereza ko kwiga ijambo ry'Imana ari ubuswa, ni ukuba udahuje n'igihe, cyangwa se ni ukuba uyoborwa n'inyigisho za kera zitakigendana n'ibi bihe tugezemo. Nyamara ijambo ry'Imana ry'ubuhanuzi, cyangwa se ijambo ry'Imana ryandikiwe kutwigisha ndetse ridufasha kugira ubumwe n'Imana. Reka tukumve icyo umugaragu w'Imana Pawulo yahuguje Timoteyo. Turebe mu rwa 2 rwa Timoteyo, ibice 3, umurongo waho wa 16 na 17. Haranditswe ngo, ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana, kandi bigira umumaro wo kwigisha umuntu no kumwemeza ibyaha bye, no kumutunganya, no kumuhanira gukiranuka, kugira ngo umuntu w'Imana abashyitse, afite ibimukwiriye byose ngo akore imirimo myiza yose. Nta handi ukwihana kwiza ugukura mu ijambo ry'Imana. Ufata ingero z'abakubanjirije ukazihuza n'imimerere urimo uyu munsi, bikaguha icyo uburyo wabasha gukomeza kunga ubumwe na Data wa twese wo mu ijuru. Nanone kandi Imana
yahishuriye cyangwa se Yesu yahishuriye Yohana ku kirwa cy'Ipatimo, ihishurirwa ritangaje rijyaniranye n'ubutumwa bwiza. Reka turebere hamwe amagambo aboneka mu Byahishuwe ibice 14 umurongo waho wa 6 na 7. Haranditswe ngo, nuko mbona marayika wundi aguruka aringanije ijuru, afite ubutumwa bwiza bw'iteka ryose, ngo abubwire abari mu isi bo mu mahanga yose n'imiryango yose n'indimi zose n'amoko yose. Avuga ijwi rirenga ati, nimwubahe Imana muhimbaze, kuko igihe cyo gucira abantu urubanza gisohoye. Muramye iyaremye ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko. Mwakoze kuganira natwe, muganirijwe icyo ubutumwa bwiza icyari cyo. Nanone kandi twarebeye hamwe intego y'ubutumwa bwiza iyo ari yo. Ni mucyo dukomeze twibande ku ijambo ry'Imana, cyane ko hakubiyemo ubutumwa bwiza bwatubatura by'ukuri. Yesu ati, ubutumwa bwiza bwanditswe na Yohana ibice 8 umurongo waho wa 32, namwe muzamenya ukuri, kandi ukuri niko kuzababatura. Twumvise byinshi, dusobanuriwe byinshi. Nawe wakora icyo nakwita ubushakashatsi, wibanda ku cyatuma ubasha kugirana n'Imana imishyikirano. Cyane ko Zefaniya yakoresheje amagambo akomeye agira ati, mushaka Uwiteka mwabagwa neza bo mu isi mwe, bakomeza amategeko ye, mushake gukiranuka, mushake no kugwa neza, ahari muzahishwa ku munsi w'urubanza, cyangwa se ku munsi w'uburakari bw'Uwiteka. Nanone twarebeye hamwe icyo ubwami bw'Imana buzakorera abatuye isi. Buzakuraho intambara ndetse n'ubutegetsi bw'abantu bukandamiza abatuye isi. Nanone kandi Uwiteka azi ibyo yibwirira kutugirira, nk'uko twabibonye muri Yeremiya ibice 29 umurongo waho wa 11. Yatubwiye ati, erega nzi ibyo nibwira kubagirira, ni amahoro si bibi, kugira ngo mbareme umutima w'ibyo muzabona hanyuma. Niko Uwiteka avuga. Kubw'iyo mpamvu rero nashishikariza abafite imitima itaryarya kwiga ijambo ry'Imana, kwiga ijambo ry'Imana. Mugira amahoro. Mwaganirizwaga n'umubwirizabutumwa Mugwaneza Ernest, uzwi cyangwa se uboneka kuri channel yacu izwi ku Kubaturwa TV. Ndabakunda. Uwiteka kandusha.